Zoom TV 24 niba ufite amaguru meza umuntu akaba ashaka kuyerekana yerekane niba umwana w'umukobwa yifotoje agapostinga asa uburenganzira bwe. Ariko nekeza ko abayabishyize kuri social media twese niho tumubonera. Nekeza ko ni appreciatinga ujya kubireba. Rero abo bantu bafite ahantu bageze mubareke we muri societe yabo, mubareke babane n'ababumva n'ababakunda n'abashimishwa n'ibyo bakora. Wowe bidashimisha ngwino hano nawe ufite abandi ariko baratubaha amahoro. Twizere ko mumeze neza mu bice bitandukanye, utarakanda subscribe kana kamenyetso k'umutuku kandi to subscribe kugira ngo uzajye ubona izindi video zitandukanye utasanga ahandi. My name is Didas, ntago mbatindira. Uyu munsi ndi kumwe n'umutumirwa Fiston Felix Habineza. Muraho umeze neza? Nta kibazo. Abantu benshi bakurikiye cyane Royal TV na Royal FM. Royal TV kibaho bari baragukurikiraga cyane, ubusanzwe umenyerewe nk'umunyamakuru. Yego ndi umunyamakuru. Ukaba na MC w'ubukwe, ukunda gukurikirana ibintu by'imihango y'ubukwe cyane. Fiston Felix, hari impaka zimaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga, aho umuntu ashyiraho ifoto kuri Instagram, kuri Facebook, bamwe abavuga ko barinze umuco cyane, cyangwa se ukabona hari abantu bavuga ati iyi foto ntabwo ijyanye n'umuco. Ibintu by'umuco urabikurikirana, ibintu by'iterambere ry'igihugu no kwivanga k'umuco urabikurikirana. Ese ubona kuri weho izi mpaka ku mbuga nkoranyambaga zikurwa cyane nuko umuntu ashyizeho ifoto ku mbuga nkoranyambaga yambaye wenda imyenda itageze hasi, ya indi migufi akavuga ati yishe umuco, kuri ubona izo mpaka bundi zifite shingiro ki? Ntabwo wabuza societe kujya impaka ku bintu, ariko njyewe aho mpagaze nuko tutakagombye kwigira abarinzi b'umuco. Twe kwigira abarinzi b'umuco ahubwo ugira uruhare mu gutuma societe itamira bungura ibintu bitari ngombwa. Niyo mpamvu ntemeranya n'abantu bahora ku mbuga nkoranyambaga bavuga ngo kanaka yakoze amahano, kanaka yakoze amahano, ibi ntiyagomba kubikora. Ni byiza ko tureka abantu bakisanzura. Wa mugani wa mubyeyi uherutse kuvuga se kubera ikintu umuntu afite amaguru meza kuki mudashaka ko yerekana. Iryo nta muntu yishe. Niba ufite amaguru meza umuntu akaba ashaka kuyerekana yerekane. Ikindi kandi abantu tumenye ko umuco urakura, umuco yego ntitumire bunguri, ariko hari ibyiza byaje kandi tugomba kwakira. Rero ntabwo ari byiza ko hari abantu bajya hari abakigira nk'abasirikari cyangwa abapolisi bari hari ngo nudukorera ku muco turagukubita. Oya, ntabwo ariko bikwiye. None se abo tuzi ko basigasira umuco cyane, wari wabona birwa ku mbuga nkoranyambaga batuka umuntu ngo kubera ikintu yakoze? Wari wabona wenda nk'urugero, wari wabona Rutanga rw'amaboko yagiye kuri televiziyo akavuga ngo uriya muntu yambaye nabi? Si umwe mu bantu twemera se ko bashyize imbaraga zabo zose n'ubuzima bwabo bwose mu gutuma umuco nyarwanda ukomeza kugira akaranga kayo, niko abaturanyi babivuga. Rero duha amahoro cyane cyane bashiki bacu. Umwana iyo yambaye akajya hanze ukamukurikiza amaso ukamuvuga, biriya ni hohotera rihanwa, ariko kandi ni no kushaka kwigira abatagatifu. Twe kwigira abatagatifu ngo twumve ko ari twebwe twakagombye tugomba kwerekana buri gihe ko ibintu byacitse. Ntabwo please, nta muntu hano mw'iki gihugu duhembera cyangwa se dusora kugira ngo ahembwe kuturindira umuco. Muhe abashiki bacu amahoro, muhe urubyiruko amahoro, ahubwo nimugira Imana mukaganira hari uburyo wamwereka uburyo, kandi nkeka ko binagenda. Reka nk'urugero, wiga muri segonderi ufite nk'imyaka nka 13 ntiwambaraga pocket. Ariko benshi twazambaye turi mw'iyo myaka, tumaze kugira 25 ntabwo twayambaye. Sibiko pocket wenda wambaye ubusa ni wowe utangira uyu umaze gukura utangiye gushyira mu gaciro, ubona kuri kwigayisha. Yes, rero n'ubona umwana yambaye ijipo ngufiya ubimukomera induru ku muhanda. Muha umwanya, ushaka ubundi buryo wamwegera, ushaka ubundi mwaganira, waganira se n'umuntu umushobora kumwegera kukurusha, ariko duha abantu amahoro. Ndi kubona hari abantu bari gukoresha social media bakabuza abandi
bagahohotera abandi cyangwa se njye nabyita ihohotera niba umwana w'umukobwa yifotoje agapostinga si uburenganzira bwe. Ariko wenda Fiston kuri icyo cyo gupostinga abakunze kwibasirwa cyane n'abantu twitwa ngo bitwa ngo n'abasirey queen, ubundi imyitwarire yabo ku mbuga nkoranyambaga wenda kuri no mu bantu bakurikira za Instagram cyane bari mu bantu wenda bashyira amafoto rimwe na rimwe abantu bakabona batunguye gushyira ifoto wenda atambaye imyenda ngiye kuvuga ngo yambaye ubusa kuko no kwambara usa ngo ni iki, atambaye imyenda ihagije cyangwa se agashyiraho nta n'umwenda yambaye nibura akagerageza gupfukaho amaboko kuri kabuto kadamu ariko ukabona still ni ibintu wenda kuri bamwe bitungura. Ni umuco nawe utekereza ko ari uburenganzira bwabo? nubwo najyaga mvuga ngo ni umu extremiste ndi umuheza nguni ku bijyanye no kubaha umuco wacu, ariko nanubaha uburenganzira bwa muntu. Numva ngiye kuri nge niyo yaba yishe umuco tutakabimujije kubimuziza mvuga ntabwo ari kumufunga si ukumukubita, ahubwo burya ibitutsi byo kuri Instagram ibitutsi byo kuri Facebook nabyo ni hohotera kuko niho bari abantu bari. Ikindi kintu abantu bagomba kumenya, tugomba kubanza kudevelopa guteza imbere ikintu cyo kwishaka kubanza kwibonaho igisubizo cy'ibintu aho kugishakira ku wundi. Iyo umukobwa yifotoje agapostinga ifoto yambaye ubusa, reka mbanze nirebeho ngewe kuki nayirayikinze, kuki namufollowinze, ubundi niba ntabishaka nabiretse, niba nyibonye kuko namufollowinze kuki njya gushyiraho comment imutuka. Uziko kugeza ubu abantu tugomba gutangira kwiga kumenya ko ubuzima bwa social media n'ubuzima bwite butandukanye. Buriya buzima tubonamo bana abantu bita abasirey queen kuri Instagram sibwo buzima babaho mu buzima bwa buri munsi. Ubisobanukiwe ntiwamutuka. Mu buzima yagiye gusari, benshi nabonye b'abakobwa n'abayisilamu, iyo agiye gusenga kwa gatanu agenda yambaye kuriya. Ubona biterwa n'iki wenda kugira biyamikira amaye ni afata ubuzima bwe bwo kuri Instagram akabushyira hariya rimwe na rimwe bukabinjiriza. It's okay, I'm fine with that. Uriya wundi akagira ubundi buzima bw'abamo buri rero ubuzima bwa nyabwo. Rero ikibazo dufite ni abana batazi gutandukanya ubwo buzima bubiri, agashaka gufata ubuzima bwe buri rero akashaka kubamo nk'ubwa Shadibu kuri Instagram. Nyamara kandi buriya Shadibu buriya buzima bwo kuri Instagram si bwabamo buryo buri rero. Wenda yagiye no gusenga cyane ajya no Muislamu. Nyine turi kumutanga urugero na abantu na sani n'umudivi. Ntabwo dushaka kuvuga amazina y'abantu n'urugero rw'abantu bakurikirwa cyane. Ariko icyo nshaka kubwira abantu tubanze twirebeho aho kureba Shadibu na Sani, ngiye nirebeho. Ngewe nzi gutandukanya ubuzima bwa Sani mu buzima busanzwe n'ubuzima bwa Shadibu kuri Instagram. N'ubuzima bubiri butandukanye. Ngewe mfite ikibazo cyuko nshaka kubaho ubuzima buri fake, nshaka kubaho ubuzima bwo kuri Instagram bwa Shadibu mu gihe nawe ubwatabubamo. Ushaka kunywa wine buri mugoroba nyamara we ayinywa rimwe mu kimwe, n'urugero agahita yifotoza agahita yipostinga cyangwa akifotoza amafoto 3 wowe ugashaka kubaho ubuzima bwa buri munsi. So twe guhora dushakira ibibazo kuri bari abantu bari abakobwa bari abahungu, nta kibazo twe guhora tubashaka ikibazo. Ikibazo kiri kuri twebwe tutazi guha ibyo bintu ngo tubijere tubane nabyo hanyuma tubaha amahoro. Uzi ko bari abantu bajya babura amahoro. Ngiyewe naganiriye n'umukobwa ukora ibintu nka biriya, arambwira ati kubera ko mfite ikibazo cyo kunanirwa ku managinga social media zangize inganzwa, iyo umuntu antutse kuri Instagram ndababara, ni nkaho yakantutse amaso ku maso kuko deja yisobanukiye ko afite ikibazo cyo kubinganzwa ya social media, ikibazo kituriho turi benshi. Noneho kubera ko ariho ubuzima bwe buhoraho, iyo uhamutukiye biramubabaza. Rero urumva ikibazo ni twebwe tugifite. Wenda ubanza ari amagambo akomeye bajya bakoresha wenda yo kubatuka birenze ko bababwira ko bishe umuco, wenda hari n'ibindi bitutsi bakurikizaho nta wamenya. Ariko se wenda Fiston yirebye nk'umukobwa agapostinga cyane cyane wenda bikunda kugaragara ku bakobwa kuko nekeza ko uyu muhungu yerekanye ibituza nta uramunenga, ariko umukobwa hari n'abahungu bashyiraho ibitutsi kuri social media zabo, nabyo si umuco. Kuba yamutuka se abamututse cyangwa abatutsi igikorwa yakoze hagataho kuko nibyo nandi kukubwira mu kanya kashize. Iyo wabaye inganzwa ya social media umuntu akagutukiraho ni nkaho yakagukubisa.
Nese ntabwo uzi umwana wo muri Australia niba ntibeshye yaravugize ngo yanditse kuri Instagram ngo niyahure cyangwa siniyahure mutore. Abantu baratora, abantu bamubwira ngo yiyahure bageze kuri 60%, abamubwira ngo wikwiyahura bakiri kuri 30 umwana ahita yiyahura. Ibyo ni bikwereka uburyo umuntu iyo yamaze kuba inganzwa biriya bintu no kujyaho ukamugirira nabi nabyo ni ukumuhohotera. Reka uriya muntu agira ukundi yegerwa kutari ukumusanga hari. Njyewe nibwo buryo nizo nama ndi gutanga. Ariko nekeza ko abayabishyize kuri social media twese niho tumubonera. Nekeza ko ni appreciatinga uyijya kubireba. Ngiye n'ikindi kuvuga. Njyewe ntabwo mfollowinga abo bakobwa uri kuvuga. Ntabwo mfollowinga abo bahungu bashyiraho ibituza cyangwa bashyiraho ibitutsi. Kuko nta deal mfitanye nabo. Ntacyo mbatereta. Simvugana na Shadibu ntituziranye. Sinshimishwa n'ibikorwa akora ndamufollowinga kubera iki? Nimufollowinga kandi ntakundi ibintu akora nzamutukiraho. Nimutukiraho ntabwo bizaba bikiri ikibazo cye nanjye bizaba ikibazo cyane. Mwabihoreye bakabana na society bumva. None mwebwe mutabumva mukaza mukabana natwe twumva duhuza twiyamara gutya. Hari n'umuntu ari gudashimishwa n'aka kantu urareba hano kageze. Hari umumama wenda najye Nyamasheke nkamba bati uriya mwana ko yanitse ibituza ati jya ufunga gutya. Rero abo bantu bafite ahantu bageze mubareke we muri societe yabo, mubareke babane n'ababumva n'ababakunda n'abashimishwa n'ibyo bakora. Wowe bidashimisha ngwino hano nawe ufite abandi, ariko bari tubaha amahoro. Nukuri ngewe iyi message uraba ari no shyira ntubisikuremo uzabishyire muri musinzi uko mubyivuga. Abantu mubahe amahoro, bari abantu bashyira ibyo bashaka kuri za social media zabo mubaha amahoro. Mushaka ubundi buryo mubakosora atari kubakutukira ku karubanda. Wenda Fiston abandi bantu bakunze kwibasirwa cyane nyuma y'abasiriye kwini n'abahanzi. Umuhanzi yagiye ku rubyiniro ngo arabyina cyane, ngira ngo biherutse kuba kuri Marina yagiye ku rubyiniro arabyina ngo cyane ngo bikabije. Yagiye ku rubyiniro yambaye nabi kubera ngo abantu benshi ngo bari kumureba, yambaye imyenda imufashe cyane. Nabyo ugasanga hari igice kimwe cy'abanyarwanda babandi wavuze ko ari abarinzi wenda b'umuco cyangwa bigize abarinzi b'umuco. Abantu bigize. Wowe kuri icyo gitekereza y'iki? Umuhanzi n'umuntu uri gukurikirwa n'abantu benshi bo bagira ubwoba ko abana bashobora kuzigana iyo mico ye. Kuririmba kuri stage bitandukanye no kuba MC mu bukwe, bitandukanye no kurimba mu bukwe, bitandukanye no kurimba mu bitaramo bindi. Bano bahanzi bazi gutandukanya audience bagiyemo. None se uragira ngo Queen Cha cyangwa se Noresi ajye kuririmba muri boîte yambaye imikenyero? None se wowe iyo ugiye kuganira na Mayibona umunyamakuru mbombare ukoresha iryo jambo, ijye kuganira n'abana bo mu muhanda ugenda yambaye suti inkweto utakozaho cyangwa wambara inkweto isanzwe agenda ukicarana nabo n'amacensi ukayatanga. Nicyo nshaka kukubwira rero, mureka abantu bisanishe naho bari kugira ngo bakure audience yabo. Wenda najya nambara kamene gakabije ajye kubyinira ababyeyi b'Inyamasheke bafite imyaka 80 kameme nawe arabizi. Ariko niba bikoze mu gihe cyabyo afite icyagambiriye kandi kimwinjiriza amafaranga cyangwa ibindi byose byo rega byose tubireba mu nyungu, nje nta mpamvu zo kumubona ko yaciye ikibazo. Niba umuntu yaririmbye gisupusupu ni cyiza abantu baragikunze, ariko abantu ngo message ngo nta message irimo ngo ntaki rimwe neze kukimutumva ko dukeneye indirimbo zo kuruhuka. Iyo nshaka kuruhuka numva igisupusupu kinamfasha kuruhuka. Iyo nshaka kumva indirimbo zinyigisha numva iza barugamba ndazikunda, nizo numva igihe kinini. Ariko sometimes nk'iyo ndi gusangira n'inshuti zanjye bagashyiramo agasupusupu turagaceza. Kuko turagaceza nta kibazo. Kuba hari abantu kugeza ubu batiyumvamo indirimbo y'igisupusupu wenda mu mboni zawe kandi igisupusupu yageze kuri stage. Abo bantu reka mubwire icyo bibazo racyumvisha. Abo bantu bafite ikibazo, ntabwo ari ale mukuru arindana n'uriya mugabo, ntabwo bari bo bafite ikibazo. Ufite ikibazo ni Fiston wananiwe gutandukanya igihe cyo kumva no gukunda igisupusupu no kumva indirimbo za rugamba no kuzikunda. Sibyo, mfite umwanya nzumva nkazikunda, nkandika lyrics nkazibona nkazandika nkazumva nkumva ndashaka kujya kuzumva nkajya kubashaka hariya kuri centre hano hepfo aho bari abahungu be n'abandi bantu barimbyemo bakambwira tukaganira nkabikunda. Ariko
iyo bigeze ku gatanu nimugoroba wenda n'urugero nka saa 8 saa 9 umuntu akamagara ati mwiro dusangire akantu ko kunywa umutobe tudutarame tuganire bo yashyizemo izakayirebwa turazibyina ariko niyo hajemo igisupusupu ndi kumwe n'abana nabo ndabareka rega igisupusupu ntacyo gitwaye n'izindi za cyane ikibazo ni iki icyo ndi kukubwira ikibazo ntabwo gifite uwahimbye indirimbo ikibazo gifite ngiyewe utazi gutandukanya indirimbo nshaka kumva igihe nshaka kuyumvira naho nshaka kuyumvira n'impamvu ndi kuyumva kwerekeza ko umuntu acuranze igisupusupu mu rusengero byaba ari ikibazo wenda ariko muhabana amahoro ngo acuranze ngo igisupusupu ngo ni umuswango ntabwo azi kwandika n'iki yanditse ibintu bituma abantu bashaka kuruhuka baruhuka wowe niba ushaka kwandika indirimbo yigisha abantu genda uyandike mu buryo bwawe bwigisha abantu ubona babwiye ngewe nimara gusobanukirwa igihe cyo kuyumva nzabe please mureke twumvikane mureke ndashaka gutanga message ivuga ngo muhabana amahoro ibintu niba bitakunyuze jya gushaka ibikunyuze kuko kenshi iyo nakurikiranye usanga ngewe iyo ntangiye kujudginga ngo uriya muntu ngo yambara nabi n'ibiki usanga atari ikibazo cyo cyane bikomeza kumvuna ngewe nibwo buryo bwa positivity abantu bazamura ikintu cya positivity kubonamo ibintu mu buryo bwiza ntiduhora dushaka kubona ibintu mu buryo bubi cyangwa ngo ubwo bitagenze uko dushaka ngo byabaye bibi. Fiston Felix twagiranye ikiganiro cyiza tugushimira hanyuma noneho ubutumwa bwanyu mufite nubuye cyane ko imbuga nkoranyambaga twese tuziriho wabonye n'abantu uko batangiye kujya bihindura abasaza wenda muri ka application numvishe umuntu akavuga ngo kuki wihinduye umusaza niba udashaka kumbona ndi umusaza wireba ifoto yanjye. Okay Fiston nicyo wabwira cyane cyane abantu bari ubona koko babaye abadefenseri baza buri gihe washyiraho ifoto ukabona niwe wa mbere agafata ya foto yakayijyana muri groupe atari ku ifoto uyu muntu yashatse gukora iki yigize ate ko ikoranabuhanga riri kurushaho kutwegera kandi ari ibintu byiza imbuga nkoranyambaga zigakwirakwiza amakuru zigakwirakwiza ibintu mu buryo bwihuse abantu babane bati ndasubiramo ibyo nahoze mvuga abantu bahana amahoro. Ikindi njye nshima leta y'u Rwanda ko iri ku burya iyo societe ijijutse ni nziza cyane no kuvuga ngo nitumana kujijuka abantu bamara kujijuka bazamenya guha agaciro ibintu no ku societe ijijutse igira ibyiha agaciro n'ibyo yima agaciro. Ubutumwa ntanga rero ni ikintu no gushakisha uburyo ibintu tubibona mu buryo buri positive duhore dushaka kubona ibintu mu buryo bwiza ni numva igisupusupu numve ko hari abantu bagikunda cyanejeje ntibarekere nkomeza ibyanjye abantu twige icyo kintu kandi niba ngombwa muzajye munabwira abantu bajye niba atafite ubumenyi ku bintu byige positivity ni isomo gutekereza mu buryo bwiza gutraininga kwigisha ubwenge bwawe kubona ibintu mu buryo buri positive ni amasomo niba wumva bitkuremesha ku muntu akuganirize bisome ibitabo birahari tubeho abantu mu bintu tubona ibintu neza nibwo ugira amahoro muri wowe nibwo utera imbere nibwo ukora ibintu ukabona biri gukunda something like that mureke tubana amahoro kabisa navanze ndimi mu mbabarire ntawe bitabaho. Tumushimire cyane Fiston Felix ni umunyamakuru wa Royal FM ndetse naringiye na Royal TV yanyu twarayikundaga bijya nuko umukire yayimuye nakundi ariko Royal FM 94.3 dukora Kicukiro mujye mushyiraho mutwumve ni twebwe radio ya mbere mu iki gihugu iri corporate radio igamije abantu b'injijuke bari hagati y'imyaka 25 na 40 cyangwa se no kurenzaho ariko ntabwo ari abo gusa uri no munsi yayo cyangwa se uri hejuru yayo waza nta nubwo tuvuga ngo abantu bize gusa nicyo bita ligne editoriale urabizi. Tumushimire cyane Fiston Felix nawe utarakanda subscribe kana kwamenyesa ko umutuku kandi to subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi topic zose ziteza impaka tuzajya tukuzanira expert cyangwa se umuntu ubifiteho ubunararibonye umuntu ufite uko abyumva wenda bitandukanye cyangwa se bijyanye kugira ngo agende aguha ibisobanuro byinshi bitandukanye. Nizere ko ikiganiro cyabashimishije. My name is Didas. Keep watching.